Aha, bimeze bite se? Meze neza nge na madamu n'umwana. Aba we bimeze bite nanye nanye nganye ku musigiti gatoya. Ah, nanje meze neza turaho pe. Eh, nta kibazo. Ah, na gushaka go gatoya twa wa merci twa tuvuga no gatoya. Oh, okay. Waza nawe dore turageze ukigitorero. Sinakubwiye ko ndi umwadpr. Waza ukandira mukitsi. Ako se turetse ibyo ngibyo, uzaza mu rugo ryari madamu arabakumbuye n'abana, nyuma yuko akudusura ngo dukande iwari. Bimeze bite? Sha, ewa, nyine ndaza kwipanga muri ino minsi tuvane n'iwanjye. Dore ko bamaze n'iminsi barwaye. Ala biteho, ala aba manukireho naye nange rero mu karepetisi ara hepfo ubwo uko ndagusenga nange umba ngiye gusara ala agomba kuduhera oya ariko se haje nsigaye mbona uko ndagusara ariko mbabyita ngo kimwe gusenga kwanje gusara nubundi no gusara cyane ase bura haje nko wenda uvuye nyimo nko kujya gusara nyine nk'ikindi kintu ukunda mu buzima cyane ko mbona wiyeguriye imana cyane ala niyeguriye ara cyane nk'ikindi kintu basi wenda ukunda havuyemo gusenga gikurikira bo havuyemo gusenga ubwo yaba ari nk'iki cya havuyemo gusenga ikindi kintu naba nkunda cyane kurusha gusara imibonano idakingiye bigutunguye nawe haji haji iki ntabwo nambaye umubiri nawe haji nawe haji haji iki sinambaye umubiri aho aba badayimoni oya uzi ko abayisilamu mwese mwese mwitwaza ngo muri abahaji n'iki n'iki nimwegwe ngo subira amahanga ngo nikira ibintu biratunguranye ufite umugore ndamufite pe biba bimeze bite muri ya masaha nashatse kuvugira hano gurura umutwe neza ariko ifoto izi ikeye gira vuba gusa bite byawe wasaze ego mera neza mera gutyo gutyo aho aho gafoto kameze neza muhanda aka gafoto kamaze gufatanya aka gafoto karakeye mani gafoto agafoto kameze neza cyane ngaho uzana akamemori nyaguhe ntacyo umiki amafoto yawe mbese nakubwiye ngo umfotore ntacyo umuduceri dukeye twikise ko twaguguha muri iki nagufoto wamingi amafoto asaba atari meza reka ndebe ayo mafoto ari ku bundi amafoto arana atari meza ako wakigabo wamfotoye njye nugeze nkumva wamfotore se uramuduceri duke nta kibazo wagenda nta kintu ufata ugafatira umuntu atanakubwiye ngo umufotore ese inzu ayo mafoto uri buyakoreshe iki ariko se bose urambonamo umurozi nteze kugukuraho iki n'ubundi ku rwakugegernye n'urwagukegesa atari rukeye uraya rurwenya uraba rurwenya je warune ubwoba pe arana rurwenya mbagira ngo dutegeye ako se moto twaravanye urabizi gye kinini cyane uraba rurwenya ino minsi zakomeje nishura nishura bamwe n'umwana barayikora mu buryo bwo se burutse burushaho kumwekeje mwarambaye ugurete ko umuntu yagomba kwishyura byagenze bite nakoze ikiri nafotoye iwe kuri birthday y'umwana we burushete baziriye uwumwe na nuwambaye none ntibananyishije amafaranga y'iki iyo y'amafoto mwana haramu uraza ufata umuntu mu muhanda ngo uraza ufata amafoto sa yanjye reba ukuntu nsa reba ukuntu nsa uraza umfata ngo sa yanjye uzi ko umuntu yanagufungisha wowe bafite y'umwana Mwe, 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 mw
narimbizi urugiri banga kwishuza ayanje amafaranga ibihumbi bibiri atanu biratanu y'amafatanga yawe ntibyaba tugafatira umuntu w'umugabo mu mashini umuntu w'umugabo uzi mu bantu uzi ko umuntu yagufungisha ubwo busa niyo ryaba ijana uretse gato ni uguta bambe bawe